disi mama niyore la babaji. Disi mama niyore afite agahinda. Ese mama niyore la koriki. Ese mama niyore la koriki kugira ngo abone umuhungu ameze neza. Ese mama niyore mu rukundo arakora iki kugira ngo urukundo rwa niyore na nyambo rwongere rusagambe. Guys, biragoye. Nonje kubaye kaza no kuri Venke Empire. Nibare bwa mbere bageza hano kuri Venke Empire ndagusaba kugira ngo ihangane zino minota 5 zonyine tuganire kuri filme ya Cibanga. Kandi nibare bwa mbere we nageza hano kuri Venke Empire ndagusaba kugira ngo be wakora subscribe tugenere mu zindi benefits zose za filme ya Cibanga. Ese guys, wowe utekereje urukundo rwa niyore na nyambo ko rwarangiye? Wumva umeze ute? Ndagusaba kugira ngo ube wambwira ukuntu utekereza ibyiyumviro byawe, ukuntu wiyumva, uko wiyumva ukuntu niyore na nyambo batandukanye. Wowe wumva muri wowe umeze ute? Ese guys, wowe wumva niyore ubu ngubu yakora iki kugira ngo nyambo abe yabashe kongera kumwemerera bagasubirana? Guys, biragoye. Aba babiri mpamvu nabashize hano murabizi ko aribo bose babiteye, Ive ndetse na Dede murabizi ko aribo batumye urukundo rwa niyore rujya hasi. Guys, niba uri umunyamuryango ndagusaba kugira ngo tube tuganira kuri filime ya Cibanga. Ese ari wowe uri niyore aka kanya ukaza kumenya ko Dede yakugambaniye agatuma utandukana n'umukunzi wawe, wamukora iki? Ndagusaba ibitekerezo byawe. Ese Dede hari ikintu wamukorera ku buryo noneho atazonya no kugutekereza? Ari njewe hari no kukaniga na kaniga. Guys, ni muri umunyamuryango ndagusaba ibitekerezo byawe kuri filime ya Cibanga. Kandi murabizi ko tubemera cyane, niyo mpamvu twe tuba turi hano hanyuma ya filime ya Cibanga ngo tube tuganira hano ni kuri Venke Empire. Ndagusaba kugira ngo nibari bwa mbere abona hageze ube wakora subscribe tujyanane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi. Guys, ese Ive azaharanira nyambo azamutsindira? Ese Ive murabona azabasha guhamana na nyambo? Guys, biragoye. Nawe nubwo Ive turi kubona muri zino minsi amaze kumwiharira, ariko kugira ngo azamutsindire ni ibintu bigoye cyane. Nyambo turabizi ko akunda niyore byatanje, kandi kuko akunda niyore ariko utubazo dutoyana ariko dutuma umuntu urukundo ritarumuvamo. Guys, ese niyore muri kubona we azabasha kugira ngo abe yahura na nyambo amubwiza ukuri ryari? Ese nyambo mubona azamutega amatwi akamwumva? Guys, ndagusaba kutazabura kuri episode yari yose filime ya Cibanga. Kandi murabizi ko tubemera cyane twebwe, niyo mpamvu tuzatora ngo tube twaba turi kuganira kuri filime ya Cibanga ndetse filime yanyu ibanga. Guys, ese Dede murabona we arakora iki kugira ngo niyore atazapfa kuba yasubirana na nyambo? Ese Dede we urukubona atagiye kuba ikibazo kuri niyore gikomeye cyane? Ese urabona niyore azapfa gucika kuri Dede byoroshe? Niyore ubu ngubu tuvugana ari mu mutego. Niyore yaguye mu mutego. Niyore nazapfa kuva mu menyo ya Dede? Kandi niyore turabizi ukuntu arakajije, ntago ashobora no kwitekereza ngo avuga ngo uyu nguyu ari kunshuka cyangwa se uyu ntari kunshuka. Niyore ntago tuzi ko yapfa kwifatira icyemezo ku buryo ahita ava kuri Dede. Ese guys, wowe ugiriye niyore inama kugira ngo apfe kuva kuri Dede yabigenze ute? Ese ugiriye niyore inama kugira ngo abe yatandukana na Dede arakora iki? Guys, ndagusaba ibitekerezo byawe niba uri umukunzi wa filime ya Cibanga. Kandi murabizi ukuntu tubemera cyane, niyo mpamvu twe tuba turi hano ngo tube twaganira kuri filime ya Cibanga. Kandi niba uri umunyamuryango wa filime ya Cibanga ndetse ukaba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo akaba bwa mbere abageze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo ube watanga igitekerezo cyawe ndetse unakore subscribe tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turi kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, ese Ive we murabona aratsindira nyambo bigashoboka? Ese Ive mubona beranye na nyambo? Guys, ndagusaba kugira ngo nuze kubura kuri episode ikurikira. Kandi ndagusaba kugira ngo nujya kugenda usige igitekerezo cyawe muri comment kugira ngo tube twamenya uburyo twagenza mu filime ya Cibanga. Kandi ndagusaba kugira ngo nuze kubura kuri Band Center yose filime ya Cibanga. Kandi murabizi ukuntu tubemera cyane twebwe, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tube twaganira kuri filime yacu ibanga kuri episode ziraza gusohoka. Guys, ntagutindiye rero kongere duhure ku indi episode kuri cyara filime ya Cibanga. Ndabemera cyane mu nabantu b'intware kandi muri abagaciro kuri njye, ndabakunda cyane.